Umugoroba mwiza, nshuti bakunzi bacu. Cyuze umwanya makuru y'iteganyagihe mutegurirwa n'Ikigo cy'Igihugu cy'Ubumenyi bw'Ikirere, Meteo Rwanda. Iyo ugiye kuyabagezaho nitwa Umuhoza Janet. Tugiye kureba uko ikirere cy'ibiro cyifashe mu Rwanda uyu munsi n'uko kizaba cyifashe umunsi w'ejo. Twabyutse dufite ibicu byiganje byatanze imvura nkeya mu Mujyi wa Kigali mu masaha ya mu gitondo, cyane cyane mu Karere ka Kicukiro ndetse no za Nyagatare, ndetse n'ibice bimwe na bimwe bya Ngoma byagiye bibona imvura nkeya ku masaha yo ku gicamunsi. Ibice by'amajyepfo y'uburengerazuba, za Rusizi, ndetse n'uduce tumwe tumwe tw'amajyaruguru natwo twagiye tubona imvura ku masaha yo ku gicamunsi. Umunsi w'ejo tuzabyuka dufite ibicu byiganje bidatanga imvura mu majyepfo, hateganyijwe kugira imvura mu masaha ya mu gitondo mu Karere ka Nyamagabe, kazagira degré Celsius 13, aricyo gipimo cy'ubushyuhe bwo hasi, bagere n'ibihe by'imvura ku masaha ya mu gitondo. Mu burengerazuba nabo bazabyuka bafite ibicu byiganje bidatanga imvura. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizagaragara muri Nyabihu, akaba ari nako karere kazaba gakonje kurusha ahandi, gafite igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru bwo hasi bungana na degré Celsius 10, ndetse n'Akarere ka Rubavu nako gafite amahirwe yo kubona imvura mu masaha ya mu gitondo. Majyaruguru bazabyuka bafite ibicu byiganje bidatanga imvura. Hateganyijwe gukonja kurusha ahandi mu Karere ka Burera ndetse n'Akarere ka Musanze, bazagira igipimo kingana na degré Celsius 13, abandi bari hagati ya degré Celsius 14 na degré Celsius 15. Mu burasirazuba nabo bazabyuka bafite ibicu byiganje bidatanga imvura mu masaha ya mu gitondo. Hateganijwe gukonja kurusha ahandi mu Karere ka Rwamagana ndetse na Ngoma, bazagera kuri degré Celsius 15, abandi bazaba bari hagati ya degré Celsius 16 na degré Celsius 17. Mu Mujyi wa Kigali tuzabyuka dufite ibicu byiganje mu masaha ya mu gitondo n'igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kingana na degré Celsius 16. Mu masaha yo ku gicamunsi, mu majyepfo bafite imvura ku masaha yo ku gicamunsi. Hateganijwe gushyuha kurusha ahandi mu Karere ka Nyanza, kazagera kuri degré Celsius 26. Mu burengerazuba naho ku masaha yo ku gicamunsi hateganijwe imvura. Hateganijwe gushyuha kurusha ahandi mu Karere ka Karongi ndetse n'Akarere ka Rusizi. Mu majyaruguru nabo bateganyijwe kuzagira ibihe by'imvura ku masaha yo ku gicamunsi. Hateganyijwe gushyuha kurusha ahandi mu majyaruguru ni mu Karere ka Rulindo, kazagera kuri degré Celsius 24. Mu burasirazuba ibice bimwe na bimwe bizagenda bibona imvura ku masaha yo ku gicamunsi. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizaba kingana na degré Celsius 27, bizagaragara muri Nyagatare ndetse na Bugesera. Mu Mujyi wa Kigali tuzagera kuri degré Celsius 26, tugire n'amahirwe yo kubona imvura ku masaha yo ku gicamunsi. Umunsi w'ejo rero, izuba mu masaha ya mu gitondo rizarasa saa 11:39 za mu gitondo, rirengeye saa 12:01 za nimugoroba. Murakoze gukira amakuru yacu, mugire umugoroba mwiza.